Ya, abakunzi ba Jungle Time Show, turagarutse. Niba muhungu wanyu Adidos, ndabashuje aho muherereye hose, mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali, tutibagiwe no muri diaspora, muri Amerika, muri Canada ndetse n'abari ku yindi migabane itandukanye. Twizere ko mumeze neza cyane. Ahangaha rero ni wa muhungu wanyu Adidos, tuje muri ya station ya Jungle Time Show, aho tuganira ku bintu byinshi bitandukanye by'ubwenge. Uyu munsi rero ushobora kwibaza uti: "Noneho tugiye kuganira ku biki?" Uyu munsi tugiye kuganira ku kiganiro nabateguriye kijyanye n'ingaruka mbi ndetse n'ibyiza byo gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se gutera akabariro. Bakunzi ba Jungle Time Show, umuntu burya ashobora guhagarika gutera akabariro mu gihe se ari ubushake bwe, cyangwa se arwaye, cyangwa se ari kure y'umukunzi we, cyangwa se akaba hari izindi mpamvu, wenda nko kwa muganga barabimubujije ibi ngibi, cyangwa se kubera umuhamagaro. Ubona ko hari abantu benshi bashobora kujya kwiha Imana bagahagarika iki gikorwa cyo gutera akabariro. Aha ngaha rero tugiye kureba ingaruka mbi bishobora gutera umubiri wacu, turebe n'ingaruka mu by'ukuri nziza zo gutera akabariro. Aha ngaha rero hari bimwe mu byiza byo kuba wahagarika gutera akabariro mu gihe runaka, ariko usanga ingaruka nyinshi arizo mbi mu gihe waba ubihagaritse mu gihe kirekire. Aha ngaha urugero, turaha urugero nko ku bakinnyi. Usanga abakinnyi akenshi na kenshi, kugira ngo babashe kuba successful, batsinde, babe concentrated, bagire mbese kwa kundi bavuga ngo umukinnyi ari muri en forme, bafata igihe runaka cyo guhagarika gutera akabariro, bikaba byatuma baba successful. Urugero ni nk'aba Cristiano, nk'aba Messi. Iyo afite match ikomeye, ashobora kumara nabura ibyumweru 2 adatera akabariro. Aha ngaha bikamwongerera imbaraga zihagije ndetse na concentration zo kuba yabasha kuba successful muri iyo match. Urundi rugero ni nk'abafilozofe ndetse n'abanyepolitike batandukanye. Ubushakashatsi bugaragaza ko bagiye bashwana n'abakunzi babo kubera ko batabonaga umwanya uhagije, kubera ko batabashaga kubona umwanya uhagije wo kuba bari girana ibihe byiza byo gutera akabariro n'abakunzi babo. Ibi ngibi rero bikaba aribyo byatumaga baba successful mu mirimo yabo myinshi itandukanye, yaba iya politike cyangwa se iyi ngiyi ya filozofi. Abafilozofe bose b'abanyabwenge ba kera bagiye bavumbura ikoranabuhanga ndetse na tekinoloji, iyo urebye usanga nta n'umwe wabanaga n'umugore. Ni ukubera rero iki kintu bari baramenye ibanga ry'uko iyo utera akabariro cyane, usanga bigabanya ubushobozi bwawe bw'imitekerereze n'imbaraga karemano zo kuba wabasha kuba umugabo w'igihangange. Iyo rero uhagaritse gutera akabariro mu gihe runaka, bikongera concentration, ituma ubasha kugira performance iri full cyangwa se gutanga umusaruro uhagije mu byo ukora. Ahangaha byibuze ugerageje guhagarika gutera akabariro mu gihe nabura cy'ibyumweru 2 cyangwa 3, bishobora kuba byaguhesha kuba successful cyangwa se kugira performance iri high mu mirimo ukora. Ese wari uzi ko iyo usohoye rimwe gusa cyangwa se igitonyanga kimwe cy'amasohora kingana n'ibitonyanga 50 by'amaraso? Ese ubundi wari uzi ko kiriya gitonyanga kimwe cyonyine usohora mu gihe uri gutera akabariro kingana n'ibitonyanga 40 by'umusokoro uyu nguyu wo mu magufa? Urumva ko rero iyo ukoze igikorwa cyo gutera akabariro, utakaza byinshi cyane, utakaza byinshi, utakaza imbaraga, mu gihe noneho iyo wabihagaritse, za mbaraga zijya kubaka ubwonko ndetse zikubaka n'ibindi bice bitandukanye by'umubiri, ibyo bita charming cyangwa se ibyo bita level iri high y'imitekerereze, ndetse bikubaka n'imbaraga z'umubiri ku buryo bugaragara. Aha rero ubushakashatsi bwagaragaje ko byibura kugira ngo utagira ingaruka zitandukanye, uba ukwiye gukora nabura imibonano mpuzabitsina inshuro 2 mu kwezi. Ubasha gukora imibonano inshuro 2 mu kwezi, nta kibazo byagutera, uretse ko ahangaha bigoye ku bantu bafite abakunzi babo. Ahangaha rero bigaragaza ko iyo ubikoze mu buryo bw'akavuyo kenshi cyane, bizakugabanyiriza concentration. Ariko ahangaha hari n'uburyo bwo kurekipera mu buryo bw'imirire, ku buryo ushobora kurekipera imbaraga ariko zikenda kwegera za zindi wakabaye ugira utakoze kino gikorwa, ariko mu by'ukuri bitahwana 100%. Ariko mu gihe cyose waba wagerageje bigukundiye ukabikora nabura mu mezi 2, bagaragaza ko byaba bihagije, nta ngaruka byagutera, ndetse na concentration y'imitekerereze yawe ndetse n'imbaraga, iyo bita charming, ishobora kwiyongera nta kabuza. Ariko kandi ubundi bushakashatsi bugaragaza ko iyo uhagaritse nabura gukora imibonano mpuzabitsina mu gihe cy'amezi 6, utangira kugira stress nyinshi cyane muri wowe, ndetse ugatangira kugira ubwoba bwinshi. Ugatangira kugira ubwoba. Ibi ngibi rero biba bikweretse ko umubiri wawe utangiye kugira ikibazo cyangwa se utangiye kugira muri za negative effect zo kudatera akabariro. Aha kandi, mu gihe wahagarika kino gikorwa nibura mu gihe cy'amezi 6, umusemburo wa dopamine, umusemburo wa oxytocin ndetse n'umusemburo wa endorphin izatangira gusa naho ijya ku gipimo cyo hasi cyane. Imisemburo ya endorphin niyo itanga ibitotsi. Uzatangira kujya ubura ibitotsi mu bihe bya nijoro mu gihe waba wahagaritse gukora kino gikorwa nabura mu gihe cy'amezi 6. Mu gihe waba uhagaritse kino gikorwa nabura mu gihe cy'amezi 6 kandi, ushobora gutangira kugira umubyibuho ukabije, wa mubyibuho udasanzwe. Ahangaha byibuze icyo kugufasha ni ugukora siporo nyinshi cyane zikabije, ariko mu gihe utakora siporo bishobora kuzaba intandaro n'ubundi y'ibindi bibazo ndetse n'uburwayi butandukanye tuza kureba hano mu ngingo ziri imbere zikurikira. Iyo ibyo byose rero bimaze kukubaho, utangira none kuzana ikindi kimenyetso cyo kuribwa umutwe, ukaribwa umutwe cyane, ukababara umutwe cyane ku buryo burenze, ukagira umujagararo mwinshi mu bwonko. Ahangaha iki ni ikimenyetso kizaba cyaje kikwereka ko udaherutse gutera akabariro nibura mu gihe cy'amezi 6. Uzatangira kujya ubura ibitotsi mu gihe cya nijoro ndetse na stress, ugira umujagararo ukabije, kubera ko ya misemburo itanga ibitotsi ndetse itanga n'ibyishimo, igatuma stress igabanuka, ntago izaba ikivurwa mu mubiri wawe. Ikindi, iyo umaze kino gihe udakora iki gikorwa, uzasanga utangira kugira umunabi ndetse no gutomboka, guhubuka, usange buri gihe uri wa muntu uhora ufite umunabi. Muzarebe abagore bafite abagabo batabakemura kino kibazo neza, uzasanga akenshi na kenshi bagira ikintu cy'umunabi. Ibi ngibi rero nta kabuza ziba ari ingaruka zatangiye kukugeraho. Immunité cyangwa abasirikare nanone kandi b'umubiri bazatangira kugabanuka cyane, bajye ku gipimo cyo hasi. Ubushakashatsi bwerekana ko iyo umaze amezi 6 udakora iki gikorwa nibura, ubushakashatsi, immunité cyangwa se abasirikare bajya ku gipimo cyo hasi cyane cyane cyane, ariko ugatangira kugira ibyago byo kuba wanarwaragurika. Ikindi kandi mutari muzi ni uko burya hari ibyago byo kuba warwara kanseri ya prostate mu gihe uri umugabo, cyangwa se ukarwara kanseri y'amabere ku bagore. Ku bagore kandi bafite ibyago byinshi byo kuba barwara ibibyimba muri nyababyeyi. Hari ibyago byinshi byo kuba warwara umutima ndetse n'umuvuduko w'amaraso. Aha rero ikiba cyagufasha ni ugukora siporo zihagije ndetse no kurya indyo nziza yuzuye. Ahangaha iyo tuvuze indyo yuzuye, ni ukwirinda za ndyo nyine zifite fatty cyangwa se zirimo amavuta. Ahangaha ukarya ifunguro riri healthy, kuko ubushakashatsi bwerekana ko byibura iyo ukora kiriya gikorwa usohora nabura calories 5 mu munota umwe. Urumva ko bishobora gutuma rero bikurinda umubyibuho ukabije ndetse no kuba warwara indwara z'umutima ndetse n'umuvuduko w'amaraso. Ikindi, bakunzi bacu, ahangaha tugiye kubabwira ibyiza byo kuba watera akabariro. Gutera akabariro birinda umuvuduko w'amaraso ku gipimo cyo hejuru. Ikindi kandi, bakunzi bacu, gutera akabariro byongera ubudahangarwa bw'umubiri ku buryo bigabanya kurwaragurika bya hato na hato, birinda indwara z'umutima ku buryo bigabanya kuba cyangwa se kuba wagira risque zo kongera kurwara indwara z'umutima. Ikindi, bishobora gutuma wigira icyizere cyangwa se self confidence, bigabanya depression cyangwa se agahinda gakabije. Ikindi kandi, bigabanya ndetse bikarinda uburibwe mu mubiri. Gutera akabariro bigabanya ibyago byo kuba wavungurwa cyangwa se amagufa yawe yavungagurika. Ikindi kandi, gutera akabariro neza bishobora gutuma usinzira neza. Birinda kandi umubyibuho ukabije, wa mubyibuho ubona umuntu afite umubyibuho udasanzwe, ukabona ni wa mubyibuho mu bujagari, kandi kuko ukabona ko ari wa mubyibuho ushobora kumutera uburwayi. Gutera akabariro neza, bakunzi bacu, bigabanya ibyago byo kuba warwara kanseri, yaba iyo prostate ndetse na kanseri y'amabere ndetse n'ibibyimba byo muri nyababyeyi ku babyeyi. Ikindi kandi, byongera icyo bita libido cyangwa se bwa bushake cyangwa se wa musemburo wo kuba wifuza umukunzi wawe, cyangwa se wo kuba wabasha gutera akabari ugashimisha umukunzi wawe. Kunzi ba Jungle Time Show, nibyo twari twabateguriye muri session y'uyu munsi. Twizeye ko mwakanze subscribe ndetse mukora na comment kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu tubategurira bya buri munsi, kuko ibiganiro bya Jungle Time Show mutegurirwa na Adidas nakagaruka. Ciao ciao.